unyemereye hari umuntu ubivuge wihuta, hari umuntu watwandikiye kuri Facebook ya Radio Ijwi rya Amerika VOA radio yacu ati mutubarize niba yemera Imana ya Kristo. None iyo nama iyo Mana ya Kristo urayemera? Ibyo none se genda umukirisitu nyine ko wumva ari ya Kristo Imana y'u Rwanda ahubwo. Nuko ubwo rero uramushubirije rwose. Nta mupfumu wo kwemera Kristo, nari nibonye no kuvuga ko ndi umupfumu. Nabona Nyagasani Mana Nkuru y'u Rwanda ku murage wose wo gukunda rutanga rw'amaboko. Yego. Ubwo se waje mu byo muzi mu bishanga kugira ngo bigende bise. Ariko rero witwa Modeste? Na mateka yibonye ntekerezo nayo tugomba kurinda kugira ngo abana bacu bamenye igihe twanyuzemo. Ariko rero bidakwiye kongera kubaho kuko harabaye ntihakabe. Uri muri Amerika, turi ku Ijwi rya Amerika, nta munyamerika witwa Rutanga rw'amaboko. Nta mufaransa urumva witwa Rutanga rw'amaboko, cyangwa umwongereza, cyangwa umubiri, cyangwa umudage, ntawe urabona. Nubwo wabona ubwenegihugu ni hahandi. Ibyo rero Abanyarwanda, Abanyafurika twagiye kwikorera amazina y'abazimu b'ishyanga, kandi burya izina ni ubuzima. Ibyo rero harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe. Ubu nta mwana wagiye n'umwe witwaye amazina matindi. Yego. Nuko twigarukire rero. Yego. Kuri kimejejemo nacyo, ubwo kiba gitanze undi mucyo. Yego. Ako nakara kanyuzemo noneho twigarukire ku nsanganyamatsiko yacu. Inyambo, inyambo nazo ni inka, usibye ko zari inka z'umwami gusa. Noneho mbere yuko tuvuga umwihariko wazo, inka muri rusange zivuze iki mu muco w'u Rwanda? Reka twongereho ndetse no mu mbonezabitekerezo. Nibyo, ikibazo cyiza cyane. Mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri, ubuzima bushingiye ku muco. Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Ntawe ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Muteze amatwi Radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Murisanga. Muri isanga ni ikiganiro cy'Ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afurika. Ikiganiro gitumira abantu bo mu nzego zitandukanye bagasubiza. Muri isanga koko, inyambo inka z'umwami, ariko kuva ubwami bucitse mu Rwanda ntizongeye kugaragara mu gihugu, zaragishe ariko ntizacitse. Ibanga ryazo ni irihe? Inyambo zivuze mu muco w'u Rwanda iki? Rutanga rw'amaboko yatwemereye kubidusobanurira. Rutanga rw'amaboko yashinze kandi ayobora ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco. Muri make azwiho byinshi, ariko turaganira nk'inzobere mu by'umuco, amateka n'imbonezabitekerezo, filozofia. Ntabatindiye rero mbazanire umushyitsi. Rutanga rw'amaboko, mwabe n'Imana, Imana y'u Rwanda waranami. Gahora n'Imana y'u Rwanda rwose. Imana y'u Rwanda waranami rwose. Ndagushimiye byimaze iyo uyu mwanya wigomwe kugira ngo wungurane ibitekerezo n'amakuru n'abakunzi b'Ijwi rya Amerika ku nyambo. Nuko. Ariko rero, mbere yuko nuko. Ariko rero mbere ya byose, nziko wize uraminuza, ariko muri make nifuzaga yuko watwibwira. Rutanga rw'amaboko ni muntu ki mu magambo make? Bimwe wari umaze kubivuga. Ndi umuganga neza by'ikiganga, hanyuma nsoza by'ikiganga mu bushakashatsi mpuza umurage, kuko ndi n'umuganga mu buryo bw'umurage. Nuza ikiganza twize n'ibyo twaraze, niho natangije ubuvuzi bushingiye ku muco, nkagira umwihariko mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe. Ubuvuzi bw'indwara n'ibibazo byo mu mutwe nange natangije uburyo bushingiye ku muco nyarwanda mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe, ibyo bita Rwanda Psychotherapy. Hanyuma nza kwiga n'umuco n'amateka,
ntangiza ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco nanabereye umuyobozi mukuru wari umaze kubivuga ikigo kigamije iterambere ry'igihugu rishingiye ku muco gikora mu mujyi wa Kigali ku gice kimwe gifite icyicaro nkaba umushakashatsi n'inzobere mu by'umuco amateka imbonezabitekerezo niyo filozofiya n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere imyumvire imitekerereze imyitwarire ndetse n'imigirire aharwa imira aho ngaho bitaba byinshi kandi atari cyo kiganiro twatumirwa yego ariko rero nanone unyemereye hari umuntu ubivuge wihuta hari umuntu watwandikiye kuri Facebook ya Radio Ijwi rya Amerika VOA radio yacu ati mutubarize niba yemera Imana ya Kristo none iyo nama iyo Imana ya Kristo urayemera none se gende umukirisitu nyine ko wumva ari ya Kristo Imana y'u Rwanda ahubwo nuko ubwo rero uramushubirije rwose nta mupfumu wo kwemera Kristo nari nibonye no kuvuga ko ndi umupfumu nabona Nyagasani Imana Nkuru y'u Rwanda ku murage wose bwo kurunza rutanga rw'amaboko yego ubwo se waje mu byo muzi mu bishyanga kugira ngo bigende bite ariko rero witwa Modeste na mateka yibonye ntekerezo nayo tugomba kurinda kugira ngo abana bacu bamenye igihe twanyuzemo ariko rero bidakwiye kongera kubaho kuko harabaye ntihakabe uri muri Amerika turi ku ijwi rya Amerika nta munyamerika witwa Rutanga rw'amaboko nta mufaransa urumva witwa Rutanga rw'amaboko cyangwa umwongereza cyangwa umubiligi cyangwa umudage ntawe urabona nubwo wabona ubwenegihugu ni hahandi ibyo rero abanyarwanda abanyafurika bagiye kwikorera amazina y'abazimu b'ishyanga kandi burya izina ni ubuzima ibyo rero harabaye ntihakabe harapfuye ntihagapfe ubu nta mwana wanjye n'umwe witwaye amazina matindi yego nuko twigarukire rero yego kuri kimejejemo nacyo ubwo kiba gitanze undi mucyo yego ako nakara kanyuzemo none twigarukire ku nsanganyamatsiko yacu inyambo inyambo nazo ni inka usibye ko zari inka z'umwami gusa noneho mbere yuko tuvuga umwihariko wazo inka muri rusange zivuze iki mu muco w'u Rwanda reka twongereho ndetse no mu mboneza bitekerezwa nibyo ikibazo cyiza cyane mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri tubwo nagaragaje ibirango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho n'Imana inka n'ingoma kuri ibyo birango akaba ariho hashamikiye imihango n'imigenzo n'imiziririzo umuco w'u Rwanda uhurizamo bene wo ngaragaza ko ushatse gutera igihugu utagikozeho wagikura ni ruto ni ruto ku mihango imigenzo n'imiziririzo umuco wacyo wubakiyeho ni nako byagenze kuko mu byavuyeho bigateshwa agaciro uretse n'Imana wavugaga iby'amazina ayo mazina kenshi abantu bayitwa kubera kubasinza amadini bakuriramo mvamahanga bagiye bakuriramo ariko ubundi amazina yacu y'ikinyarwanda niyo yari afite icyo avuze inka rero nazo ziri mu byari bigize ubunyarwanda ibyo birango Imana iri hejuru ya byose ni rugira rwiza amajya n'amaza ni rurema abantu n'ibintu ni nayo ibirebere rikabyitaho yitwa iri hose niyo abanyarwanda babyaye abana babita niyo twagira iri hose naryo ni izina ry'abanyarwanda kandi rivuze Imana hanyuma iyi nka rero ni ikimenyetso cy'urukundo ubuntu mu bantu n'ibintu ikimenyetso cy'ubukungu kigendana mu mitwe yacu ikimenyetso cy'ubukungu kigendana mu mitwe yacu nakuze nakubwira ko gukuruza yari umupfumu Nyagasani Imana muri y'u Rwanda arazwi mu mateka baririmba Rutanga rw'amaboko ntabwo ari yewe burya nari ntarabaho iyo sogokuruza yego hanyuma rero bagakunda gutega amasunzu na ariko ntabwo nari nzi icyo amasunzu ari cyo hanyuma ndamubaza gusoko ku byo bintu mutega ku mutwe ni ibiki ati wowe ubona bimeze nk'iki bimeze nk'amahembe amahembe agirwa n'iki agirwa n'inka
hanyuma cy'umuntu ufite inka cyane nyinshi abameze ntabarumbukire ngo nuko rero ibi biteza ku mutwe ntabwo ari ibyo bintu ibyo ari byo byose ahubwo byitwa amasunzu kandi aya masunzu asobanuye inka niko se rutanga rw'amaboko icyo gihe wabimbajije ufite nk'imyaka ingahe izo mu myaka nk'itandatu irindwi yego nari akana gatoya rwose ariko gasobanukiwe umva nakundaga kubaza kuko ndi imfura iwacu mbimfura iwacu data n'imfura ya sogokuru sogokuru n'imfura ya sogokuruza ngira ngo abana b'imfura hari bakunda kugira ibibazo byinshi n'umwana wanjye mbona ibibazo akunda kumbaza nuko ubwo rero noneho inka rero nyine ni icyo ngicyo cyari ikimenyetso cy'ubukungu ngira numva nzatega amasunzu aha ubwo mbazaga imbonezabitekerezo y'inka icyo bivuze ngira numva nzatega amasunzu ariko igihe nakuriye ntabwo ari igihe cyayo nsoza kaminuza rero nibwo natangiye kubigerageza ko nari maze kugaragaza ko kogosha ukageza ku ruhu nabyo ari ikibazo hanyuma ntagira gutereka umusatsi ugabamo imigabane ibiri y'amasunzu urakura uza kuba ingara z'iminyinya rero nka cya gitakuzu ngo utakotako soma ntigarike amahembe ntibamenye nyoko ya koko make inka ni ikimenyetso cy'ubukungu kigendana mu mitwe yacu ariko ni n'ikimenyetso cy'icyubahiro ni n'icyubahiro urumva amasunzu iyo banaririmba bakavuga ngo ngwino ndamukirize abateze amasunzu bifite ikintu gikomeye cyane wumva babiririmba mu ndirimbo zacu yego amasunzu ni ikintu gikomeye cyane urumva ko n'abanyarwanda bafataga kwiyogosha cyangwa kwambara cyangwa kugira gute uko babonye byose babikoraga bafite icyo berekeza aho bavuga iby'imbonezabitekerezo igihe tuvuye kuri ya mbonezabitekerezo uyu munsi wa none abanyarwanda badukurikiye abarundi tunasangiye umuco abo mu biyaga bigari abo bita abatwezi bo mu gihugu cya kitara cyari igihugu kimwe kuva muri egypt kugeza inanganda bikubwira nk'umunyamateka ibyo ni ibintu abantu batakunze kumenya wakwibaza inyogosha abantu bagira uyu munsi wa none imyambarire abantu bagira bivuze iki ye noneho ubwo ngubwo tuvuye ku kimenyetso cy'inka n'icyo zivuze inyambo noneho tuvunagura kugira ngo twakire abanywanyi b'ijwi ry'amerika inyambo rero inyambo zo rero zivuze iki by'umwihariko umwihariko wazo ni uwo inyambo rero by'umwihariko ndagushimiye cyane kuri iki kibazo wagize nkize kuri icyo kintu cy'amasunzu kugira ngo wumve ari amahembe y'inka yego ubwo mbonera nk'ikibuze n'abantu bakunda kubaza umupfumu rutanga rw'amaboko ngo se imanga nkuru biriya yambara ku mutwe imeze nk'amahembe ni ukubera iki ariya mababa ahamura ariya mahembe ahamura ariya mahembe ariya mahembe nyine akaba amahembe y'inka akaba ikimenyetso gihuza abantu n'isanzure gihuza abantu n'imana mu isanzure nk'uko ubu turimo turavugira kuri radiyo ubaye udafite iminara ntugire za antene nk'uko nabivuga mu kinyarwanda yego ntabwo wabasha guhana ubutumwa ngo bikunde ariya mahembe rero ni cyo avuga ni ukubera se ko n'inyambo zifite amahembe maremare kuba rero zifite amahembe maremare nta mwihariko wazo kubera yuko ni ikimenyetso kiduhuza n'imana mu isanzure ni nayo mpamvu zirindwa zikitabwaho cyane kugira ngo wa mwimerere wazo ugumeho n'ubundi wagira ngo n'amahembe yazo barayuhagira cyane aha ni ukuvuga ko ari amahembe nk'uko urinda umunara wa radiyo nk'uko urinda umunara wa radiyo ahubwo abanyarwanda bo barindaga
ziriya nyambo n'umwimerere wazo mahembe yazo kuruta ibindi bintu byose hasi. None se kuki zari inka z'umwami we wenyine abandi bagatunga izindi bitaga inkuku? Imana wumvise kwiri ya byose ubwo ntajya no kuvuga kubera iki nyambo nyine zikikwa n'iz'umwami Imana iri hejuru ya byose ari kugira abahagarariza. Abahagarariza ba mbere igira uwa mbere ni umwami. Yego. Yarabivuze se midogoro ya semigenge ngo umwami yica umuntu ari umuntu ataratorwa atorwa kiya karubanda sumututi sumunyiginyani n'agasami gasengo ariko si n'agasami gasengo ni ukuvuga ni Imana yiyambazwa ariko nanone si wo kwisukirwa uko ubonye koko. Niyo mpamvu bamuramutse Nyagasani bakavuga ngo Nyagasani umwami w'u Rwanda. Hanyuma hakaba n'umuhagarariye nanone w'Imana mu bantu, ubwo ni umuhagarariye w'Imana mu bantu mu buryo bw'ubutegetsi bw'ubuyobozi. Hanyuma hakaba n'umuhagarariye w'Imana mu bantu mu buryo bw'umwuka by'ubumana. Nanga kuvuga iby'imyizerere, kuko imyizerere kwemera hari igihe wemera no mu bujiji. Uwo rero akitwa Nyagasani mandwa nkuru y'u Rwanda. Urumva rero ari amahembe aduhuza n'isanzure. Yego. Aduhuza n'Imana mu isanzure, noneho abantu bakagirana ubumwe hagati yabo, bakagirana ubumwe n'ibibakikije ibintu, bakagirana ubumwe nanone n'Imana. Reka nibutse abaduteze amatwi ko iyi ngiyi ari radio Ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi n'ikinyarwanda. Ni ikiganiro muri Isanga, turaganira ku mwimerere w'inyambo, inka z'umwami mu Rwanda. Umushyitsi rero ni Rutanga rw'amaboko, ni inzobere mu by'amateka, umuco n'imbonezo bitekerezo filozofia. Maze rero mbibutse yuko dufite na FM nshyashya i Karongi, ni kuri 93 n'ibice bitatu. Hanyuma hari abanywanyi b'Ijwi rya Amerika batwandikiye bati rwose turabakurikira 5/5 i Karongi. Ni ukuvuga mbese ko nabo bashobora kuba babyishimiye, ndabyizeye na ndayizeye. Theophile twarabivuganye kuri 18 y'3 gushize, nuko mubwira yuko abategetsi bacu babirimo bari hafi cyane. Ndibwira rero nawe Theophile yuko umeze neza wumva radio Ijwi rya Amerika Karongi 93 n'ibice bitatu FM. Kuri telefone dufite Hakuzwe Claudio na Gakwavu Igisagara. Gakwavu, we wobe witonze, hanyuma tubanzirize kuri Hakuzwe. Hakuzwe, Amekrame, urakomeye? Uraho neza? Nenda ndakomeye. Nawe gahora n'Imana y'u Rwanda. cyane murakoze. Nuko urashaka rero kuganira na Rutanga rw'amaboko? Ndashaka kuganira na Rutanga rw'amaboko. Yego, ariko rero uvuge wirukanka kubera yuko dufite abantu benshi cyane bategereje ijambo ni ryawe. Rutanga rw'amaboko, hari ikintu nashakaga kumubaza. Bintu avuze ngo amahembe ngo aduhuza ngo n'Imana ngo aduhuza n'ikirere, ni bande ari kuvuga? Ni abapfumu n'abanyarwanda twebwe twese muri rusange? Bimeze gute nyine kuri icyo gitekerezo cyiwe avuga? Inyambo ziraribwa cyangwa kuva kera ntago zaribwa? Hanyuma wamubwira naho uherereye? Je, nari mperereye mu mujyi wa Kigali, sibye ko nuruka i Karongi. Yego. Aho bita muri Gasabo, aho bita Kimihurura. Hanyuma iwanyi Karongi wamenya nimba bumva neza Ijwi rya Amerika noneho? Ndakumva neza. Nuko urakoze Hakuzwe. Yego. Rutanga rw'amaboko, nuko rero wamwumvise, ni bande ubuvuga ko amahembe y'inyambo aduhuza n'Imana, hanyuma atese ziraribwa? Ndagira ngo ni ikibazo cyiza cyane kirimo n'amatsiko yumvikana.
ntabwo rero ari abapfumu, abapfumu ubwo nyine bapfumurira abantu kugira ngo bamenye iby'Imana. Nyambo ni iza bose, kuko umwami ni uwa bose, igihugu ni icya bose. Nisanzure nta nubwo ari Abanyarwanda gusa, kuko Abanyarwanda mu mateka yabo iyo bavugaga Abanyarwanda ntabwo babaga bivuga bonyine, baba bavuga isi yose, baba bavuga abantu muri rusange. Ni nayo mpamvu wumva bavuga ngo mu Rwanda umu, mu rundi Rwanda no mu Rwanda rw'iki. Mu Rwanda umu naho babonaga nk'igihugu bisangamo aho ngaho, bakarekeramo, bahuza ururimi, bagize bate. Mu rundi Rwanda ni Burundi babaga bavuga, urumva ni abavandimwe. Amateka agaragaza uburyo byaremye, bamwe baturutse ku bandi, ibyo tuzabigaragaza ikindi gihe. Hanyuma mu Rwanda rw'iki no mu bindi bihugu rero nibyo babaga berekeza, urumva ko bituma tuba umwe, bya bindi bavuga ngo turi umwe, ga twese turi umwe. Hanyuma icyo kirumvikana, kuko niyo baha ahantu Imana ntabwo batoranye ngo uyu n'uyu. Icyakunze inyambo ntawapfaga kuzitanga uko yiboneye, zatangwaga n'umwami ku mpamvu y'igihugu, cyane cyane mu by'umubano hagati y'igihugu n'ikindi. Ikindi rero ntiziraribwa, oya oya rwose, ntabwo ziribwa kubera umwihariko wazo. Urumva yuko ni ikimenyetso gikomeye cy'amateka. None ariko zirakamwa amata yo akanyobwa? Cyane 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 zirakagira Imana. N'ubu nizo twagira inka zigereranywa n'abantu, inka zareze ubwo wenda ntitwavuze inka muri rusange, ariko twababwiye inka ko ari ikimenyetso cy'ubuntu mu bantu n'ibintu. Iyo ikintu kidafite ubuntu kiba cyarapfuye gihagaze. N'igikatsi cyo mu batindi bakamuye cyane bakakimaramo uburyohe, baravuga ngo bakimazemo ubuntu, ntabwo bavuga ngo bakimazemo ubukatsi. Rero inka zareze abana nk'uko umubyeyi yonsa umwana agakura, inka ni ubuzima. Yee, none se nimba zitaribwa iyo ipfuye, sinzi nimba ariko babivuga, kubera ko n'umwami ntabwo apfa, umwami aratabara aratangana ko iyo zipfuye barazihamba bisanzwe, ntabwo babigenza bate? Hari wenda hari ibintu tuzagenda twinjiramo gahoro gahoro. Ariko inyambo usanga ahanini amahembe yazo ntabwo zipfa ubusa, amahembe avamo, urabona kuko bavuza amahembe mu buryo bw'igihugu, ihembe ryavuze cyangwa mu matorero. Impu zazo n'inka muri rusange, n'impu z'inka muri rusange zavagamo imyambaro, inkanda, amase, ifumbire, yewe buri kintu cyose cyose urasanga gifite ikizi kimata. None se inyambo ipfuye babigenza bate? Barayihamba? Urumva ibivanwaho bikagira icyo bimara, ariko ikigenderewe ni uko nta nubwo bavuga ngo inka yapfuye, baravuga ngo inka yagize ibyinka. Mu bushakashatsi bwanjye butoza kaminuza nakoze ubushakashatsi kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe, buri kintu bakiziririza bakakita irindi zina kitakabaye kitwa bya bindi byanjye bavuga ni ukugitsinda kubera icyubahiro bagiha. Rero kuko zidapfa zirapfa, ariko rero zapfa ntibavuge ngo zapfuye, bakavuga ngo zagize iby'inka, zakora iby'inka, rero bakazihamura hibyo ngibyo, ibyo kubyiza. Ariko ubundi ntabwo bavuga ngo yariye inka, no kurya inka ni ubutindi, baravuga ngo naka bamuhaye inka ngo hanyuma arahindukira arayirya. Nuko hanyuma nyine nk'uko nari nabivuze, inshuti z'Ijwi ry'Amerika n'umutumirwa Rutanga rw'Amaboko hari kuri telefone Gakwavu Igisagara, hanyuma nyuma ye turaha ijambo Munyandinda Alphonse. Noneho duhere kuri Gakwavu. Gakwavu we, Gakwavu, Gakwavu uri hehe? Ntabwo Gakwavu ari kwitaba, sinzi ibyo ahugiyemo, kandi bambwira yuko ari ku murongo. Noneho twihamagarire Munyandinda Alphonse. Munyandinda? Yego, turamumva neza. Urakomeye? Yego, turamahoro. Uherereye he?
Muhanga. Nuko yego rutanga rw'amaboko rero guteza amatwi nabandi banywanye ibijwi rya Amerika. Ya tubanye kwasuza. Yego. Mwamutubariza ese inka z'inyamunzi arakumva arakumva mwibariza. Ni inka z'inyarwanda dusanzwe tuzi. Bazita inkuku. Inkuku. Nuko yatubwira. Ye rutanga rw'amaboko ntabwo mwumvise neza ati nubira. Reka munyandinda we subiramo ikibazo cyawe rero. Yego inka zisanzwe tuzi z'inyarwanda. Yego. Ni hehe ni inka z'inyambo. Ni inka z'inyambo ni icya mbere imimerere yazo kuko zimwe nyine nk'uko ubyumva inkuku inkuku ni ingufi zifite n'ariya amahembe maremare cyane. Yego. Ahanini navuga kuri iyo miterere yazo ubwo nyamara kusana icyo ko zahubwo inkuku nizo zivaho na none inyama kuko wenda ntitwabivuze buriya inkuku n'umwihariko w'abanyarwanda mu buhanga bwabo bagiye bakora navuga ubushakashatsi bagenda babangurira zimwe bazibangurira ku zindi noneho zikabyara izindi babanza rero kubangurira inkuku hanyuma zikabyara izo bita ibigarama. Ibigarama bikazabyara ibyo bita inkerakibumbiro. Inkerakibumbiro bakazibangurira nazo zikazabyara imirizo. Imirizo bakayibangurira ikazabyara ibyo bita ingegene. Ingegene rero ni uko kugegenwa n'izo nyambo n'ubwo bugororoke n'ubwo butajorwa. Nubundi none se iyo bagiye kubangurira izo zindi bazibangurira ku nyambo noneho zikabyara izo zindi. Yego izo zindi noneho zikaba arizo zizabangurira inyambo. Yego kubangurira ku nzi y'inyambo bazireka batyo kuko baramutse bazigize navuga ngo zakwangirika amaraso yabavanze vuba vuba yaba zanze zikavuka ari ndende cyane zidashobora no kwiramira zitagize gute ariko muri inyambo zibona ko ziba ari ndende kandi zifite n'umubyimba. Yego. No mu nka zose rero no muri izi uko bagenda babangurira bisaba ubuhanga kugenda bazitoranya kuko izivutse ntabwo ariko bavuga ngo barazibangurira zibyara izi ngizi bisaba abahanga bazo abahanga mu by'inka noneho rero bakagenda bazireba bakazitoranya bakavuga bati zimeze zitya zifite imisusire iteye itya ntituzibangura kuri iriya mpfizi zizabyara zitya hakaba n'izindi ziza kuvukamo zishobora kuvuka mu nkuku zikavuka no mu nyambo zigira umwihariko n'amata yazo agira umwihariko wo kuvura icyo bita urugendakanwa zigakoreshwa no mu mihango yindi izo bita impungu zitagira amahembe. Yego. Nuko niyo mpamvu rero inyambo zitajya zicika uko nguko bagenda bazibangurira ziba zifite abahanga bazo kuva kera. Yego. Ni nayo mpamvu byagirirwaga umuhango w'umwimerere wo kumurika inyambo hari turaza kubikomozaho yego turaza kubikomozaho n'ubundi. Yego. Ni ukuvuga ngo aba bahanga barazimenyaga bakazirinda zikaba inka z'umwami bakazirinda nk'uko igihugu kirindwa mu mwimerere wacyo kuko n'uwabaganyaza inyambo yabaganyaza igihugu. Ni nayo mpamvu inyambo nk'ubu uretse umuhango twakoze ejo bundi Nyanza mu Rukari nyuma y'imyaka isaga 70 ubundi zaherukaga kumurikwa mu gihugu mu 1954. Yego. Ahari wenda ndaza kubigarukaho ariko ubwo nakiza bita narindaze. Ye mu magambo make rero inyambo ntiziribwa icyo ngicyo kirumvikanye hanyuma n'umwimerere wazo impamvu zidacika nabyo urabidusobanuriye. Nuko ijwi rya Amerika ivugira Washington DC mu kirundi cya Rwanda ni ikiganiro muri isanga rutanga rw'amaboko n'umutumirwa turaganira ku mwimerere kumwihariko w'inka z'inyambo inka z'umwami. Kuri telefone dufite Igisagara Gakwavu bambwiye ko yagarutse. Gakwavu we karame Thomas we wari wagiye he?
sisteme za telefone ziba zadushwaniye. Nuko noneho ubwo zikize, bwira umutumirwa aho uherereye, hanyuma uhite umubwira n'igitekerezo cyawe cyangwa ikibazo cyawe. Nuko ariko Thomas, ndakwemera cyane, uri intyoza. Shimira umutumirwa wewe ushaka kubaza ibyawe. Nuko urakoze ariko ni gakoze igitagara mu Rwanda. Ubwo nado nuko nadutandukanyirize inka z'inyambo na zino nka zindi zisanzwe tworoye aho bitandukanira. Ikindi ariko sibyo ntiyaramaze kubivugaga kwa vu. Ntabwo narindi kure radio. Noneho uze kujya rero, uze gukurikira, uze gusubira inyuma, ujya kuri interinete kuri w3 akadomo radio yacu vw.com, uraza kubyumva nko mu minota, tuvuge ikiganiro kigeze nko ku minota 25, uraza kubyumva. Komeza rero. Nanjye kuri interinete ndi buharyame cyane. Ok, ikindi kibazo. Aha. Ese usibye rino zina rusange ryitwa inyambo, nta bundi bwoko bw'inyambo, wenda tuvuge nk'uko kera habaho gaho abatwa aba mu Rwanda kera, ntayandi mazina wenda zaba zifite ziriya nka. Ese n'uwuhe mwami, n'uwuhe mwami, dore yuko twebwe turi n'abana batoya ibyo ngibyo by'inyambo tubyumva mu mateka no mu magambo gutyo, n'uwihe mwami yazanye inyambo mu Rwanda? Inyambo ya mbere bayizana mu Rwanda bayizanye mu wuhe mwaka? Ye, urakoze gakwavuwe. Ikindi ngire ngo sitabera utangamirwa amaboko aza kwihangana duhe kontagite ziwe, sinzi niba mwaza kumfasha mukaduhuza. Arakumva araza kuzikwihera. Ni ukuvuga ngo kontakte zawe mbese ubwo ndibwira ko ari telefone, WhatsApp? Arebe n'abadukurikiye ku rubuga rwanjye rwa Facebook rwitwa Muganga Ritanga rw'amaboko, byose barabibona. Wabyumvise gakwavuwe? Yego Thomas, wowe na staff yose ya Voice Africa mujye mugubwa neza umunsi ku wundi. Ye, urakoze cyane. Yego. Nuko Rutanga rw'amaboko, inyambo zifite amoko, zifite amazina atandukanye, hanyuma n'uhe mwami wazanye inyambo bwa mbere, ni muhe mwaka? Yego, umwaka biraza kungora, hari amateka dufite ariko utahita uvuga ngo umwaka ni uyu nguyu. Icyakoze tukamenya uburyo yagiye asigasirwa, imyaka yagiye asigasirwamo, n'igihe yagiye yototerwa ngo azimire, ariko abanyarwanda bakayagarukaho bakayakomeraho iyo myaka yo twayigenekereza. Ariko iyo ugiye mu mibereho y'abanyarwanda bakubwira ko hari igihanga cyahanze inka n'ingoma. Ni ukuvuga cyahanze inka n'ingoma, kandi nakubwiye bya birango bitatu by'ingenzi umuco w'u Rwanda wubakiyeho: Imana, inka n'ingoma. Uwo gihanga burya ni umwami uhagarariye gihanga nyine nk'umuremyi, Imana, Rugira, Rurema, Rwagisha. Ni ukuvuga yuko Imana ariyo yahanze indi icyakoze ibinyuza muri gihanga cyahanze u Rwanda inka n'ingoma. Gihanga cyahanze u Rwanda se ubwo ngubwo siwe mwami wa mbere? Ni ikigenekerezo cy'amateka, ariko burya si gihanga nk'umuntu nk'umwami, ni gihanga nk'imana, kuko abanyarwanda bakomoka ku mana, ni nayo mpamvu bitwa bene imana, bemirage. Hanyuma rero iby'imyaka, urumva mu gihe cyose cy'abami bacu twari dufite inka, abanyarwanda bagira ubwo buhanga noneho bwo kuziremamo inyambo. Muri rya bangurira nakubwiraga biza gucika, sinavuga ngo gucika, ahubwo imurikwa ryazo, yitabwaho ryazo mu 1959, kuko umuhango wo kuzimurika wanyuma uheruka mu Rwanda atarezo bundi wari mu 1954. Ni ku mwami Mutara Rudahigwa? Yego, mu 1990 rero
na mirongo itanu n'icyenda ubwo habaga kototerwa k'ubumwe bw'abanyarwanda kona kubiye kunyambo ni ikimenyetso cy'ubumwe bw'abantu n'imana n'ibintu n'abantu hagati yabo ubumwe ubuntu mu bantu n'ibintu ni isanzure icyo gihe muzi yuko aribwo igice kimwe cy'abanyarwanda by'umwihariko b'abatutsi babirukanywe mu gihugu hanyuma rero n'ubwami burirukanwa ku bavugaga ko ari ubw'igice kimwe nyamara ntabwo aribyo kuko umwami ntiyumvise ko atari umuntu n'umuhagararizi wa bose muri yamba tatanye mbagira ingarizwa muheto ngo ni umugambi w'ubukoroni noneho rero inyambo ziragisha habaye amapfa ariko atari amapfa y'ibindi ngo imvura yabuze ahubwo amapfa y'ubumwe bw'abanyarwanda biza rero kugaruka nyuma uko igihugu cyagiye kiyubaka noneho rero zimaze kugaruka ndetse na keza leta y'u Rwanda yagaruye iby'umuco wacu n'umurage hakazamo n'inyambo ejo bundi rero ejo bundi nanone mu 2024 muri Werurwe nibwo Inyanza murukari nanone kwa Mutara bidaheza kongeye kumurika inyambo. Niko se Rutanga rw'amaboko dusubiye inyuma gato y'akantu gato kagufi inyambo zaragishe zagishiye hehe zagishiye aho bemeze bagishiye mu bihugu bitandukanye by'abaturanyi hanyuma nyuma rero uko bemeze bagiye bagaruka bumva baririmba ngo zigisutse burya inka n'abantu ntabwo bitandukana mu kinyarwanda urabireba mu bwiru urabireba mu butizi bwacu urabireba mu mazina niho bavuga ngo zigira nyirazo zingana nyirazo nta kiruta inka bakabizina bita abanyarwanda kuko bavuga nta kiruta imana inka n'ibemezo bemeze bagize ibibazo zari zigize ibibazo bemeze ibibazo bikemutse nazo zari ibibazo bikemutse ariko wumva ukuntu bikomeye abanyarwanda aho bagiye barinze uwo murage barazirinda no mu bihugu bituranye hirya no hino aho zagiye zigishira nyuma rero uko igihugu cyongeye kwiyubaka nazo ziragaruka uko bwa bumwe bwacu nanone bugenda bugaruka n'ikimenyetso nanone byumvikane yuko ubumwe bw'abanyarwanda bwagaruka. Ye ariko rero noneho gakwava ati haramazina mbese amoko nkuko no mu bantu mu banyarwanda harimo amoko mbese n'imiryango n'ibindi oya nyambo nta yandi moko zigira zitwa inyambo gusa ye hanyuma ahubwo icyo wamenya mu butuzi nyarwanda buriya barakubwira akamaro k'inka atari inyambo gusa bavuga bakavuga yuko inka zateraga abantu ubwoko uzifite yitwa umututsi utazifite akitwa umuhutu hanyuma yazitunga nawe akaba umututsi bivuze yuko ari ubututsi atari ubwoko ahubwo ari ubukungu oye ni ikimenyetso cy'icyiciro cy'imibereho nawahindura imibereho yego nuko none se kuvuga ngo inyambo ni inyambo nta moko ubundi nka zigira amabara inka zigira uruhu yego gutunga cyane narinzize ubwo hari abantu bagiye batwarwa n'ibintu bitari byo uko babyinjijwemo n'amateka y'ubukoroni iyo bavuze umuhutu mutwa mututsi ubwo narinzize mututsi gutu biva mututsi biva ku kinga gituka gutunga gutunga cyane ugatungisha n'abandi rero umuntu yashoboraga kugenda azamuka mu byiciro bitandukanye ye nuko ariko rero nyine ako nashaka kukubaza inka zigira amabara uruhu rufite ibara tukavuga za musengo tukavuga za gitare tukavuga urwirungu tukavuga mbese mukara inyambo zo ntabwo zigira bene ayo mabara y'uruhu atandukanye ahanini usanga ari ibihogo bitose yego usanga ari umusengo usanga n'inzirungu hari igihe zizamo ibitare nabyo ntariya mu rukari twari tu ari imfizi y'igitare
aina mabara hanini akunze kwiganza ndo mvuga by'intuzi kandi reka mvuga yuko hari intuzi iba mu nyambo yamanukanye na kibogo umutabazi yitwa Rugira. Yego. Rugira rero urumva n'ibindi Rugira n'izina ry'Imana. Rugira rero bigize inka bigize abantu Rugira nka n'ibituma izindi nka zivuka. Kandi muzi ko nanone kugira ngo inka zitwe isho nuko zigomba kuba zirimo impfizi zitarimo impfizi ntabwo zakwitwa isho. Iyi mpfizi rero ikaba yari ihagarariye umwami kuko impfizi y'umwami burya yiswe cyangwa inyazwe ubwami bwaba bunyazwe cyangwa ubutegetsi bw'u Rwanda bwaba bunyazwe. Urumva inka ntizitandukana na bendezo. Ubungubu mu nyambo dufitemo iyitwa Nyundo icura mu gicuku ikaba Rugwizanka. Icura mu gicuku ni ukuvuga bisobanurira abatabyumva mu buryo bwabisi nabo bakora mu buryo bw'inganzo y'abasize ni kuvuga yuko ni ya mana ireba nijoro ya yindi bakubwira ngo kirazira kurara mu nzu itarimo amazi byaba kenya esi imana ije kurema yaremesha iki byatuma rero abantu bacika n'ibintu bidacika. Icura mu gicuku rero urumva ni imana iremera inka mu zindi igicuku kimiki mu buryo abantu batabona kuko kugira kw'abantu n'ibintu ni ubushobozi bw'imana mu buryo abantu batabona niyo mpamvu bavuga mu gicuku bifite ubwira bunini cyane. Radio Ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda mbibutse ko Ikarongi FM ikora neza ni 93 n'ibice bitatu. Ikiganiro muri isanga umwihariko w'inyambo inka z'umwami twabivuze aho zagishiye hanyuma ziza kugishuka, twavuze umwihariko w'inyambo aho zitandukaniye n'inkuku ni ukuvuga inka zisanzwe n'ukuntu bazorora bazibangurira ntizicike kandi zikagumana umwimerere wazo, hanyuma twavuze n'igihe zishobora kuba zaraziye mbese n'uko zitaribwa. Kuri telefone dufite Hemedi Sibo, ndibwira ko ashobora kuba ari Sibo Mana yanditse ari hinnye. Hemedi we, yego, urahura komeye, muraho neza? Nibyo witwa Sibo Mana? Nita Sibo gusa gutyo bimeze. Sibo, yego. Ntabwo bikomoka ku isibo, ni Sibo bari. Nuko bwira umutumirwa rutanga rw'amaboko aho uherereye hanyuma umubwire n'ikibazo cyawe cyangwa se igitekerezo cyawe. Ndewe igitekerezo cyanjye numvise atubwira yuko inka z'inyambo zitaribwa. Yego. Ese umuntu aziriye hari icyo yaba? Nicyo cyonyine se izo nka ndacyakomeza. Ubundi se inka z'inyambo ni inka z'inyarwanda gusa? Ntabwo ari inka ziba mu yindi mico yo ku isi hose? Radio Ijwi rya Amerika mu Kirundi n'Ikinyarwanda bambwiye yuko umurongo wa rutanga rw'amaboko ucitse, barongera bamunshakire hanyuma ariko hagati aho ngaho. Sibo yari arimo abaza niba umuntu ari inyambo hari icyo yaba, hanyuma niba hari n'ahandi ziri. Mu magambo makeya rutanga rw'amaboko araza kukwisubiriza Sibo, ariko rero nshyize agakeregeshwa kanjye nabonye no kuri Facebook y'Ijwi rya Amerika VOA radio yacu, hari abantu banditse bati inyambo ntabwo ziri mu Rwanda gusa, hari uwatanze urugero yuko no muri Tanzania zihaba. Ariko rero ibyo ngibyo byo mu yandi mahanga ntabwo twabitindaho cyane, kubera ko icyo turi kuvuga ni uko inyambo mu Rwanda zifite umwihariko ari inka z'umwami, ni inka z'umwami gusa. Kandi nk'uko rutanga rw'amaboko yabitubwiye, umwami yashoboraga kuzigaba ariko ntazigabire undi muntu wo mu gihugu mu Rwanda imbere, akazigabira undi mwami wo mu kindi gihugu. Mu magambo makeya noneho
bambwiye yuko rutanga rw'amaboko yagarutse ku murongo. Reka mubwire ikibazo cya sibo bese n'utubazo tubiri. Rutanga rw'amaboko ndakumva mwene Imana ye, hari umunywanyi w'ijwi rya Amerika witwa Hemedi Sibo yatangiye kubaza, hanyuma telefone yawe biracitse, aravuga ati watubwiye ngo inyambo ntiziribwa, umuntu ari inyama y'inyambo yaba iki? Hari icyo yaba? Hanyuma icya kabiri atese ati inyambo ziba mu Rwanda gusa ati cyangwa hari n'ahandi ziba mu bindi bihugu? Mu magambo make nihereye kuri icyo cya nyuma, aho ziri zaturutse mu Rwanda uko tubona amateka yazo twari twayavuzeho, nk'uko usanga hari abavuga ikinyarwanda bari hirya no hino cyangwa duhuza umuco n'imihango n'imigenzo, ariko byose byavuye mu Rwanda mu hari tuzabona umwanya tubisobanure uburyo n'izi mu Rwanda bivuze inda isamirwamo ubuzima ikarinda ibyara bwa buzima butazima ahubwo buhora bubyara ubundi nabwo bukabyara ubundi bw'ubuzime. Tubifite muri byinshi bigaragazwa n'igihe kinyarwanda kagasongero kayo kakaba ubuziraherezo ibyo bita insini mu mibare, ari byinshi ubwiru bw'u Rwanda ni bunini cyane ntabwo twaburangiriza aha ngaha. Hanyuma rero tuse umuntu ariye inka y'inyambo yaba iki? Nimwumvara ndetse umuntu yakwirya akimara agasigara hehe? Kuko urumva zihatse byinshi mu buzima bwacu. Yezu mubwira nk'umushakashatsi wo kuzi ubushakashatsi bwihariye kuri kirazira n'ubuzima, by'umwihariko ubuzima bwo mu mutwe. Umuntu umwe baramubwiye ngo kirazira gucana inkwi zo mu irimbi, ati se ko twazicanye iwacu twabaye iki? Uretse na kuriya mukuru wacu wavutse ntamara igihe agahita yipfira, ati n'uriya wavutse ahinamiranye, ati nanjye ukunze gusesa ibintu ku mubiri uretse ko n'isize uduti bikagenda bigarukirana, ati ubundi twabaye iki? Undi rero ngacura igihunya mu maso, ati uko mwabaye kuramaze ifata kuhitamo. None se aragira nawe azaba uko nguko, simbi mwifurije ni umuganga uzikiriza akazi. Ntawe kwirya ntawandi ibimenyetso by'amateka, wenda mbaye ntusobanura gatoya kuko se yazateka hehe ibye byazazima? Nta wazimye igicaniro kandi aricyo kitumurikira aricyo twota. Erega inka ni ubuzima. Iyo urebye ubuzima bw'abanyarwanda bwabaga bugizwe n'inka, butangirwa n'inka bugasozwa Imana niy'iburema ikakomereza mu bantu, bugizwe n'inka, gufata irembo n'inka, gusaba n'inka, kurongoranya n'inka, babyaye baguha inka yo kuguhemba no gutamirwa abana, ugukunza guha inka mukagirana umubano ukanamwirahira uti yampaye inka naka. Inka ni ubuzima. Ku rugamba umuntu yagororerwaga inka y'ingororano, uwananiwe urugamba agahabwa inka y'imirindi kubera ko yarusumye ntaryitwareho neza. Inka urasanga abanyarwanda ari ndatandukanywa n'inka. Ibyo se tubiriye twasigara turi iki? Ko n'ubundi abantu bariyubwo bumwe ko ari byo byadushoye mu ngorane no kugeza no kuri jenoside yakorewe Abatutsi, ubu tugiye kwibuka ejo bundi. Ntibikabeho rero. Ntibikabeho. Rutanga rw'amaboko ni umuyobozi w'ikigo nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, ni inzobere mu by'umuco, amateka n'imbonezabitekerezo filozofi. Niwe mutumirwa, turaganira ku mwimerere, ku mwihariko w'inka z'inyambo. Kuri telefone dufite Gaddafi Goodman na Havugimana François. Tubanzirize kuri Gaddafi. Gaddafi, ego urakomeye? Ego ndakomeye. Niyo mazina yawe nyakuri cyangwa nayo kuri Facebook? Gaddafi izina ryawe ry'Ikinyarwanda ni iri? Nduva ari umurundi ariko. Ego izina ryo wanjye ni Shimirimana. Shimirimana. Ego kamiri ukunda bazi muri cyanga uko tuzina tujanga ukunda guhamagara biri mamagara bitanga rwo mu buko gusa. Yego ego ego nuko nuko inyambo ukaza na Gaddafi. Nshimirimana Nshimirimana kandi ndabona uri muri Kenya. Yego ndi muri Kenya mu ntara ya Turkana. We
unone uri wajyanywe no gushaka utwo imibereho kwikorera utwa wese cyangwa ndi kwishure nuko uratsinda neza ego nuko rero umutumirwa rero rutanga rw'amaboko wabyumvise turaganira kumwihariko kumwimerere n'agaciro k'inka z'inyambo inka z'umwami w'u Rwanda ikibazo cyawe cyangwa icyiyumviro icambere genda mushimire cyane kandi ndamuramukije cyane rwose yego ego ndakunze kwamukirana ibiganiro byiwe uwo mutama ndamubaha cyane n'umuhinga kandi ibintu avuga n'ibintu byumvikana ko ari ibintu by'ubwenge bwimbitse kumugize umutama se kandi akiri muto nuko ni mutwere ko tuvuga ngo kubaha umuntu avuga ati mutama kumwubaha tuvuga ngo umubwize ngo arashaje ahubwo ni kumwubaha n'umuntu avuga ati mutama itwere ko tubivuga nuko ambabarire niba n'uwambuze n'abambabarire twere tubivuga mu cubahiro gucyumba ndamwubashe mutama kandi mutama ndimo umuzimu wa sogokuruza ndimo nuko ego ego none nk'ibi ubu bumenyi nobaza icyo nobaza cya mbere hari ibitabo yoba byandikamo kugira ngo abandi bazoze barabyiga kubera ibintu by'akamaro kandi bizi bake kandi bishobora gufasha muri kazoza hari ibitabo yandikamo nk'umuntu ashobora kugura cyangwa nka muri kazoza abantu bakazoza babikurikirana icyo ni ikibazo cya mbere yego hama ikibazo cya kabiri novuga izo inka z'inyambo ko numvise ko ari inka z'umwami umuntu asanzwe yazitunze atayindi mihango arinze kuzikorera nta ngaruka mbi zimuteza aho novuga nko nk'akaro tugiye mu bintu by'imico urabona ari nk'iby'umwami basanga uzitunze kumbe ntabura nk'imyuka mibi yo gutera igitera abami wewe utari umwami nk'iyo hava iguhitana ikindi nobaza novuga nti ni kihe cyiza kiri ku nka z'inyambo kitari ku zindi aha nkacangira kumbuga ati ni kihe kibi kiri ku nka z'inyambo kitari ku zindi kubera ibintu bigenda biri mu mpande zibiri ikibi ni cyiza nkuko n'umuntu ari mu ruhande rubi n'ugwiza ibibazo byanjye n'ibyo murakoze ye nshimira imana urakoze nawe ego rutanga rw'amaboko umwanya n'uwawe rero arakoze cya mbere ibitabo ubwo birumvikana rwose ko ari umushakashatsi n'umusomyi n'agatsinda ari umunyeshuri arimo kwiga kandi tumwifurize ubushobozi by'amasomo neza muri bwa bwenge tugendana mu mitwe yacu muri rya sanzure dufite mu mahembe y'inyambo azagira ibyo duhangira nawe bishingiye ku byo yize ashingiye ku muco wacu kuko buriya duhuza umuco w'abanyarwanda n'abarundi ndabimwifurije kandi ndabimutongereye rwose nkanyagasana imandwa nkuru y'u Rwanda ibitabo rero hari ibyo twari twatangiye kwandika ibyinshi buriya zabisanga mu byigisho byacu twigisha nko kuri YouTube muganga rutanga rw'amaboko Facebook Instagram n'ahandi kugira ngo benshi babimenye n'ibyo twatangiriyeho ibitabo rero ni ibyo twari twamaze kugeranya twagize usanganya ku babibonye mu gihe cyashize ingoro yo mu bicumbi irashya cyane n'ibyarimo ariko rero ababyanditse baracyariho hari na bimwe tugifite mu nyandiko z'ikoranabuhanga ubwo rero twabizeza ko ejo n'ejo bundi uko tuzagenda tubona uburyo twongera kwisuganya ibitabo nabyo bizaboneka icyo ni kimwe ariko atari ibyo tutwandika gusa hari n'ibindi abantu bashobora kureba by'amateka wenda abivuga muri rusange cyane cyane nk'ibijyanye n'amateka y'ubukizi kuko n'inzira z'ubwiru ntabwo rero bitandukana n'inkuko tugasanga buri mihango buri migenzo yose yakoraga yarerezwaga inka twavuga nk'ibijyanye no kubaza imana kuraguza babazaga ibimasa twavuga nk'ibijyanye n'ibijyanye n'ubumwe bw'abanyarwanda habagaho guhana inka ni byinshi cyane ibyo abantu babireba mu bitabo by'amateka ya kera yagiye yandikwa hanyuma undi muntu atunze inka byagenda bite cyane z'inyambo ese ntibyamukenya ntibyamutera ikibazo oya keretse ko wagombaga kuyihabwa n'umwami ukazihabwa n'umwami akaba ari we ugutungisha ni nayo mpamvu
batavuga yuko wowe ari wowe utunze izo nyambo, ahubwo bavuga ko uri umusumba. Uburi umusumba w'umwami, uburi umusumba w'umwami. Hanyuma rero byumvikana neza yuko ntabwo ari wowe ubufite izo nyambo, ahubwo uburi umusumba wazo. No gutunga inka muri rusange mu muco w'u Rwanda baravuga ngo nta mwana utunga inka isakiriho. Nanjye njya nkunda kubivuga, ari abantu bane inka arabo nziha bati bitanga rw'amaboko afite inka ntanga zigira data. Burya ba data baba bahagarariye igihugu, biba bivuze ngo ntawe utunga inka igihugu kikiriho, inka n'izi gihugu. Sinzi ko hari nabisubije neza byose. Hari akandi yabajije ati ugereranyije n'izindi nka zisanzwe inkuku, ni ikihe cyiza cy'inyambo, ni ikihe kibi cy'inyambo? Ati kuko ibyiza bigendana n'ibibi, mu magambo make. Yego, ikibi ntabwo nzi ko ndi bukibone, nubwo ngo umushakashatsi umva ko nigenze. Abanyarwanda baravuze ngo ubuze icyo atuka inka aravuga ngo dore icyo gice nicyayo. Berekana ko ntacyo wabona utuka inka kibi, kuko nta kibi gira. Ahari abazandisha ikindi ubwo ndi umushakashatsi muzagaragaza ntabwo mirengo yikomereho yihagarareho no mu mafuti, uzabona ikindi kirenze ibyo azatangize. Ariko ndakeka ko ntacyo azabonana. Inka nte zigira ikibi, zigira ikibi n'inka zorwa zingana nyirazo, kandi nyirazo n'Imana, Imana nta kibi igira. Ab'i Rwanda nta kibi bagira, nabo umutima. Hanyuma rero ijwi rya Amerika rutanga rw'amaboko nizo twagira, tutazifite ntitwaba. Nuko rutanga rw'amaboko rero dufite kuri telefone na Havugimana Francisco François, nagira ngo abaze akabazo kagufi cyane maze tuze kuboneraho twanzura ikiganiro. Kuki ari kuza kubivuga nyuma, kuki noneho iserukiramuco ry'inyambo rije kandi rikazajya riba buri mwaka? Reka icyo ngicyo uze kukivuga nyuma twanzura, ndaza kugukebura, hasigaye igihe gitoya kubera ko iminota iragiye. Duhe ijambo ahubwo Havugimana François. Havugimana, karame uraho, urakomeye? Ndaho rwose meze neza. Nuko pe, nuko bwira umutumirwa rero aho uri. Yego, ndi Kigali mu Rwanda mu karere ka Gasabo. Ni hano mu murenge wa Bumbogo. Ndagira ngo mbaze bwana rutanga rw'amaboko umupfumu icyarimwe, akaba n'inzobere mu mateka. Urumva bitajyana se? Nibande? Yego, niba ndagira ngo mbaze ku kibazo cy'izo nka z'inyambo, bavuze ko mugitangira ikiganiro ko zaciwe mu Rwanda igihe ingoma y'ubwami yari irangiye. Ese nibande batumye izo nka zicika? Ese nyuma yaho zikimara gucika zagiye? Yewe, ibyo yabivuze Havugimana ni ukuri yabivuze, ahubwo uze kujya kuri w'eshatu akadomo radio yacu w'akadomo club wongere ubyumve. Ahubwo reka kubera ko igihe kigiye hiniraho ngaho, ndagusabye rwose unyumve, ntabwo ari ukukwanga. Urakoze cyane. Nuko rutanga rw'amaboko umupfumu n'umuco birajyana. Ibyo ngira ngo nawe yari yabivuze, ahubwo abishima. Avuga ko ari byiza, kuko buriya mu mihango twavugaga inka zakoraga habagamo no kubaza Imana. Rero amamana rero cyangwa Imana yeze ni igitambo batambye. Icyo gitambo rero ni kimasa batambaga, kimasa dutoya. Buriya tuvuge ko no gutura ibitambo ntabwo hapfi ibigore n'ibigabo. Byerekana ko ku rugamba inka nazo zihisha ayo mateka akomeye. Byerekana ko ku rugamba nta mugore nta mwana bagombaga gupfa n'ibigabo.
Ndiye ntabwo amategeko mpuzamahanga y'intambara cyangwa n'ibindi yazanye ibindi bintu bishya twari tubifite muri ayo mateka yacu, niyo mpamvu bakubwira ngo inyambo ziduhuza n'isanzure. Inyambo abantu bumve ko ntabwo ari inka z'abantu ku giti cyabo, ntabwo ari inka z'umwihariko w'abantu ku giti cyabo, ni amateka y'isanzure y'abantu n'Imana, y'abantu n'ibintu. Niyo mpamvu iserukiramuco rigarutse, kubera ko dushigaje amasegonda atatu gusa. Ubwo so unyanziranya ariko turangira gutanzurwa ariko reka dukunduke. Niyo mpamvu uko u Rwanda rwagiye rwiyubaka, Imana y'u Rwanda ishimwe n'abazimu bacu batazima, n'icyo nacyo ubuyobozi bwacu bukuru bw'igihugu bwarakitugaruriye. Ejo bundi rero hatangijwe iserukiramuco ry'inyambo kugira ngo twongere twimakaze ayo mateka y'ubumwe bwacu, y'ubukungu tugendana mu bitekerezo byacu, y'ubumwe bwacu n'abantu n'Imana n'ibintu hose na muri byose ibihe byose. Ibyo rero ni ikintu gikomeye cyane, twaranezerewe kuko byatangijwe n'umugoroba w'igitaramo n'ubundi cyabaga ibwami. Nuko urutaga rw'amaboko rwose nguciye mu ijambo, ntabwo ari njyewe, n'igihe ikiganiro cyari kiryoshye. Tuzasubira namwe mwese banywanye b'ijwi rya Amerika. Ni wowe ukoze cyane rwose, banywanye b'ijwi rya Amerika, murakarama, mugire umugoroba mwiza. Ubuzima bushingiye ku muco. Ubuzima bushingiye ku muco ni ishuri ridusogongeza ku muco w'abaduciriye inzira, kugira ngo tugaruke ku isoko hamwe dushinze imizi y'imibereho yacu. Nta ushidikanya ko umuco wacu ari igicumbi cy'ubukungu tuvomamo ibisubizo ku buzima bwacu bwa buri munsi. Ahari uzumva ubutumwa butandukanye n'ubundi, uzumva umwuka w'ubuntu wongeye kugaruka muri wowe. Uzongera kumva icyo kuba umuntu w'i Rwanda ari cyo. Uzongera kumva iki kintu cy'i Rwanda ari cyo. Iby'imbuto nkuru z'u Rwanda abantu barinda ubuzima bwabo: uburo, amasaka, isogi n'inzuzi. Kurikira ibi byigisho maze ukiranuke n'ibikubuza amahwemo. Nta muntu uratugana avuga ngo yagize ikibazo cy'amaruzi uko yaba ameze kose. Bibi biryano, bibi bitegano, bibi bitongerano, bibi bihuherano, ngo maze ntitumenye uko tumugenda. Oya ni ukuri, namaze imyaka ibiri mva mfite n'ikibazo cy'umutwe ukomeye n'umugongo, ariko ubundi muzima rwose. Amavuriro yose narayirukanse ngarutse mu by'iwacu, nisanga nkizi cyago nari. Nibaza rero ko urugendo rutanga rw'amaboko yakoze ari ukubanza kumenya ikibimutera. Ubuvuzi twatangije ni ubuvuzi buvura umuntu uko yakabaye wese, nyuma y'igisobanuro gishya cy'umuntu. Kuko nasanze abakurambere bacu bari bazi umuntu no kurusha twebwe tuvuga ngo twaramwize, bakamenya imigenzo bari bukore kugira ngo babe bamuremye mu ntekerezo, mu mwuka we, mu mubiri we, abameze neza. Ndavuga ngo umuntu ni indatandukanye ubugira kabiri, bwa mbere na ubwe, kuko ni nyabutatu agizwe n'umwuka, intekerezo n'umubiri. Iyo umugabane umwe wakozweho, umuntu uko yakabaye wese aba yakozweho. Bwa kabiri, umuntu ni indatandukanywa n'umuco. Muzumva ko mu buzima burya nta kibazo kitagira igisubizo. Bagaragaje ko nta buganga butagira ubuganga huzi, nta bisare bitagira amasubyo, nta joro ridacya, nta maroza atagira ikirogora, nta kuzinga kutagira kuzingura, nta kibazo na kimwe kitagira igisubizo. Nabigaragaje mu mabara makuru y'u Rwanda, umweru n'umukara. Ibyigisho by'ubuzima bushingiye ku muco mubigezweho n'ikigo Nyarwanda cy'ubuzima bushingiye ku muco, aho muba muri kumwe n'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco, muganga rutanga rw'amaboko. Uyu akaba ari inzobere mu muco, amateka, imbonezabitekerezo, hariyo filozofia n'ubuzima bwa muntu bushingiye ku myizerere, imyumvire, imitekerereze, imyitwarire ndetse n'imigirire. Yabona ni mutoza abana bacu ubuzima bushingiye ku muco. Abantu nibongere bagaruke baba abantu b'i Rwanda, bagarure ubuntu muri bo. Ufata umwanzuro, umucyo urumurage, wazigiwe n'abakurambere.